Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uhoraho abaha umugisha abarinde. Uhoraho Uwiteka umwami nyiringabo, Uwiteka umwami nyiringoma, Uwiteka umwami nyiribihe, abaha umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza. Uhoraho Uwiteka usumba byose, ise w'ibifite imyuka byose, abaha umugisha abarebe neza, abahe amahoro. Ndabasuhuje bana b'Uhoraho, bifuriza ibyiza bituruka kuri Data uhoraho usumba byose. Ndabasuhuje namwe bana b'umubi, mbifuriza impuhwe n'imbabazi bituruka kuri Data uhoraho. Nsaba nshimikiye Data uhoraho ngo aturinde imitego yanyu yose aho iva ikagera n'ikibi kibaturukamo. Abababarire kuko mutazi icyo mukora. Mumaze kubona ibiganiro bivuga ku isanzure kandi nawe ubwawe bikwita isanzure. Bavandimwe, nta kintu na kimwe kiri mu isanzure kitari mu muntu. Ibi ngibi nzi yuko murimo abahanga, nzi neza ko murimo abashakashatsi, nzi neza ko murimo abafite amashuri ahagije arenze n'akenewe, nzi neza yuko muzi gukora ubushakashatsi. Ibi ntimuzabura kubimenya, nubwo mutabimenyera cyangwa ngo mubyemerere kuri jyewe. Bavandimwe, izi nyigisho ntabwo njya nzitanga ngamije gukurura abantu, kuko ntaho mbajyana. Ni inyigisho zizahabwa agaciro n'igihe. Ntaho ngaho nzirebera. Ntabwo nk'uko nabivuze nananiwe kujya gushaka abanyamakuru ngo nshyire urubuga ahagaragara, ariko simbikeneye muri uyu mwanya. Uwaba yumva yaba yumvishe kabiri. Izi nyigisho mujye muzifata muzibike niyo mwaba mutazemera, hanyuma igihe nikigera mukabona igihe kizihaye ukuri, muzabe muzifite, mutazazigura zihenze cyangwa se barazimanye cyangwa baranazisibye. Yari inama nabagiraga. Abazumva ndabifuriza gukura mu mwuka, ndabifuriza gukura mu bugingo, ndabifuriza kuba abo mukwiye kuba bo, nk'abana b'Uhoraho koko. Muri ibi biganiro bibiri bihise wasanzurewe, twagarukiye ku mubare 7. Reka dutere indi ntambwe tugere ku mubare 8.
igisobanuro cy'umubare 8 ndetse n'icyo waba uranga, icyo waba uvuze mu buryo bw'umwuka, mu buryo bw'amadini no mu buryo bw'inyigisho zerekeje ku muntu ku giti cye, ni ibintu byinshi usangamo. Burya umubare w'8 ufitanye isano rya bugufi cyane n'umubare wa 4. Umubare w'8 ni umubare ufite umwimerere wuzuye kurusha kuba waba ari umwimerere udafatika. Nabibutsa yuko 4, umubare wa 4 uvuga ishusho ya kare. Umubare wa 4 ukavuga ugasobanura n'isi no mu mpande zayo enye: burasirazuba, burengerazuba, amajyepfo n'amajyaruguru. Hanyuma bikagaragaza nanone isi mu guhishurwa kwayo, mu bwiza bwayo no mu mpagarike yayo. Umubare w'8 ikobe kabiri y'umubare wa 4. Umubare w'8 n'agasongero ka cube, aho bigaragaza ibifatika bigaragazwa mu bugari bwabyo. 8 ni kabiri muri cube. Iyo kabiri igaragaza dualite, bya bindi bibiri bitandukanye ariko bidasigana kandi byuzuzanya, aho ya kabiri yisanzurira mu mboneko y'isi yitwa y'ubutatu, mboneko y'isi y'ubutatu. Ahangaha nshatse kuvuga univers cyangwa le monde tridimensionnel. 8 kandi nanone na za nguni enye z'isi hamwe n'icyo bita les 4 directions intermédiaires, nibyo bikora icyitwa la rose des vents, roza y'imiyaga. La rose des vents ni inyenyeri mubona ikunze kuba ari inyenyeri ifite n'indi inyuma. Donc ni inyenyeri y'amashami 4, inyuma hari indi imeze nka X yiri inyuma. Nyuma 1, 2, 4, 8, 16 byerekana icyitwa la duplication cyangwa se la division cellulaire n'icyitwa la vie n'ubuzima. 8 na 64 byerekana wa mukino wa jeu d'échecs, amabara 2 ya ngombwa kuri de base, hakaza 8 cases de côté, utuzu 8 two ku mpande, haba byose bikaba utuzu 64. Ariko mu mpande hari utuzu 8 tugena twa tuzu twose 64. Ibi ngibi baba baragiye babikora mu bintu bitandukanye abantu badasobanukirwa ibyo ari byo, ariko mu buryo utaziguye umubare w'8 ni umubare w'icyitwa espace et la matière. Mu bintu bya voyage astral na régression ku buzima wabayemo, gusubira mu buzima wabayemo, il y a formule magique tuvuga ngo je voyage à travers le temps et l'espace. Ni ijyanye nyine n'igihe n'ikirere, kuko ugiye kujyana umubiri utagaragara
ku maso y'utabizi, ku maso y'udasobanukiwe. Hanyuma hariho iyo hari voyage ushobora gukora uri bujyane umubiri wawe physique, uri bujyane umubiri wawe wa corps astral, corps éthérique, corps causal, corps de la clairaudience bouddhique, zose ndetse na ame yawe. Iyo voyage iteka ntabwo ushobora kuyitangira udahagaze mu mubare 8. Icyo gihe umubare 8 usemburiza icyo bita ancrage, ahantu ushinze ibirindiro kugira ngo utaza gutwarwa mu buryo runaka. Aho ngaho niho uravuga ngo je voyage à travers le temps et l'espace entre donc kuko ufite umubiri ukavuga uti je voyage à travers le temps et l'espace par mon corps de matière et par mon esprit et mon âme. Ukabisobanura. Iyi symbolisme y'umunani, ancrage y'umubiri wawe na ancrage ya roho yawe na ancrage y'ubugingo bwawe biba biri muri uyu mubare 8. Force errante cyangwa se imbaraga zizerera mu isanzure zishobora kuba ari nziza cyangwa se n'izitari nziza, ariko cyane cyane izizerera mu isanzure ari mbi ntabwo zishobora kugushyigura no kukuyobya wamaze gufunga umubare 8 uwurimo. Niyo mpamvu icyo gihe uba wambaye n'ikanzu ufite umubare 8 inyuma, ufite baguette magique iriho imibare 8 myinshi, no mu gahanga washushanyijemo umubare 8. Ahangaha habamo ikintu muri magie cyitwa intuition subjective, aho ukoresha umubiri ukwawo, roho igakora ibyayo, ubugingo bugakora ibyabwo, hanyuma hagati za corps causal, za corps de la clairaudience, de la clairvoyance, za corps éthérique, za corps astral nazo zigakora ibyazo, chakra zikaba ziri hejuru cyane ku buryo buri mubiri ukora ibyawo bitandukanye n'ibyundi, ariko byose bigana ku ntego imwe. Ahangaha ni hahandi abamaje bose berekeza, ni naho haturuka ikintu cya transfiguration, donc umuntu akaza yahindutse afite mu maso hasa ukundi. Kubera iki? Bya bindi yakoze byakoze muri ya mibiri yose byateye kubengerana inyuma. Mwabonye ko Yesu Kristo yabikoraga, n'abandi benshi barabikoze, na Mose n'abandi. Ariko umubare 8 niwo uba uhagurukiyemo, niwo uba ugufashe. Umubare 8 nanone ni ishusho y'ibyinshi, ni image du multiple, ariko ni n'ishusho y'igiteranyo cyabyo cyangwa se ya totalite. 8 werekana uhagarariye se icyo nakwita cyitwa cosmos yose. 8 ntabwo urema oya, ariko urimo ibyaremwe byose. Le 8 ne crée pas lui-même, mais contient tout ce qui a été créé. 8 ugaragaza impagarike, ubutabera, umwuzuro mu isanzure riteguye, riri ku murongo bitewe na gahunda y'uhoraho. Mu bijyanye n'umuziki, umubare 8 utwibutsa icyitwa octave. Octave ni
umwanya wuzuye uba hagati y'amanota abiri ahuje izina rimwe. Uwo mwanya uyatandukanya, ayo manota abiri ahuje izina rimwe, inyito, uwo mwanya niwo bita octave. Ni intervalle parfait qui sépare deux notes du même nom. Umubare w'umunani dushobora kureba no mu madini menshi atandukanye ndetse no mu moko menshi atandukanye y'abantu, icyo bagiye bawuvugaho. Ku bitwa abaserite n'abagorwa by'umwihariko, ipine bagaragara ruweli cyangwa se iniru, ikintu kimeze nk'ipine kigizwe n'amareyo umunani n'imitambiko irimo muri rya buye, nako muri rya pine habaga harimo imitambiko nk'ibyo twakwita amareyo y'igare cyangwa amareyo ya moto, habaga harimo imitambiko umunani byanganaga n'iminsi umunani, iminsi mikuru umunani y'izuba yabaga iriho muri uwo mwaka. Ni ukuvuga urwo ruziga rwabaga rurimo imitambiko umunani iranga iminsi mikuru y'izuba y'umwaka. Mu Bugereki muri Athene, icyitwa tour de vent ni isaha ya hydraulique octogonale, aho buri shusho imwe mu mashusho umunani, buri shusho igiye irepresenta cyangwa yaratuwe imana y'umuyaga, iyo ngiyi kuzuza cyo bita cadran solaire. Iki kintu cya kera cyerekana symbolisme y'ikirere, igihe ndetse n'imizenguruko y'igihe. Imizenguruko y'igihe nicyo twita cycle. L'espace ni ikirere, le temps ni igihe, et le cycle ni ukuvuga ibihe bigiye binyuranamo byinshi cyane. Mu murage wa Gishinwa, icyitwa Yi Jing nicyo bita classique des changements, ni igitabo cy'ubuhanuzi cya kera cyane kirimo amashusho umunani agaragazwa n'imimerere 64 y'isi dutuye, ndetse n'uburyo bwo guhinduka. Ikaba ishingiye kuri principe ya dualité cyangwa se kuyame bya bindi bibiri bitandukanye ariko byuzuzanya, ari byo bya yin na yang. Mu bwami bw'Abashinwa, icyo bita Ming Tang ni ishusho y'isi yose ariko mu kantu gatoya, aho uwo mwami aba ari muri iyo shusho mo hagati, ndetse n'inkingi umunani zimukikije zigaragaza province umunani z'Ubushinwa zikomeye kandi zimushyigikiye. Muri Buddhisme, uruziga rwa Dharma aribwo uruziga rw'amategeko n'inyigisho n'ibyigishijwe se, ni uruziga rwo kuri chariot ifite reyo umunani yerekana le noble sentier octuple, igeza mu gusenya umubabaro ndetse no kugera muri nirvana. Iyi le noble sentier octuple nzayibabwiraho ukwayo. Muri Shintoisme, cyitwa Amaterasu, akaba ari ikigirwamanakazi cy'izuba gisohoka mu rutare kiba cyihishemo cyangwa kibereyemo, hama icyo kigirwamanakazi kikirebera mu ndorerwamo ifite impande umunani. Uyu mubare w'umunani muri Shintoisme ni ikimenyetso cyangwa se bisobanura ubwinshi bw'ibintu ariko bigize ikintu kimwe. Muri Hinduisme, umubare w'umunani ni umubare uturuka ku mana yabo ndetse wa ngombwa. Vishnu, imana y'impagarike y'isi, igaragazwa ifite amaboko umunani.
Muri gatolika ho umubare 8 ushobora kuvuga umunsi mushyashya nyuma y'iminsi 7 y'icyumweru, ndi munsi mushyashya, umunsi wa mbere w'ikindi cyumweru. Ubuzima bushyashya, cyane cyane ko ahangaha ibyitwa baptistère zose zikunze kugira forme octogonale, donc bize nk'umunani, bigaragaza ugufunguka ku yindi plan cyangwa ku yindi mimerere, kuko 8 ni ikimenyetso cyo kuzuka kwa nyuma, cyitwa kuzuka kwa nyuma cyangwa la préfiguration du Christ cosmique, ukugaragazwa kwa Kristo wo mwisanzure, mu rwego rw'isanzure no mu rwego rw'amasini y'ibiki byose. Iyi resurrection finale sinifata gutya, ahubwo ni kwa gutsinda ugahinduka icyaremwe gishya, nk'uko bavuga bati wenda Enoch niwe wahindutse Metatron amaze gutsinda arazamurwa, cyangwa enseignement twiga iyo umaze gutsinda uhinduka ikiremwa cy'umuriro, nk'uko so nawe ari umuriro ukongora, ariko utari umuriro w'ubugome, no, ntabwo nta hantu bihuriye. Data ntabwo ari mubi. Yerusalemu yo mu ijuru bajya bavuga ifite forme ya cube cyangwa forme cubique, byo babireba muri Apocalypse igice cya 21 umurongo wa 16, no kuvuga mu byahishuwe igice cya 21 umurongo wa 16. Mu isezerano rishya, nubwo isezerano rya kera rigendera ku mubare wa 7 cyangwa se rikerekana na les beatitudes, ariko 8 uzamo muri Islam, uzamo aho bavuga imiryango 8 ya paradiso cyangwa se Kaaba, naho harimo cube yerekana inzu y'Uwiteka, aho abagiye muri hija baba bazenguruka. Ku banyamisiri ndetse n'abigaga gnosticisme, hari icyitwa Ogodowad, ikaba ari groupe y'Imana 8 n'amasi ari mu ijuru 8 ya mbere. Mu Abakecua bavuga yuko hariho abakurambere 8 bangombwa babanjirije abandi. Ikindi mu bijyanye n'abangaba baba franc-maçon cyangwa se aba Illuminati, umubare w'8 usobanura ibuye ryo muri kibe rifite udusongero 8, ni ugutsinda nyuma y'umurimo ukomeye w'uwo mwajyanye muri ubwo buzima, niko babyita. Ihindura iyo mihindukire cyangwa se uko gutsinda bituma ibuye ryari riri mu mwimerere waryo ritagegenye, ritasongoye, ritameze neza, rihinduka ibuye ryiza rigegenye. Ubwo ni wowe baba bagegena nyine mu myumvire yawe n'ibiki byose. Hanyuma muri iyo symbolisme aba franc-maçon baguhugurira kwishakamo wowe, haba mu mubiri haba mu mwuka, wowe mu mwuzuro wawe nyawo, ariko bagashyiramo ikintu cya perfection irenze kamere itari ngombwa, na universalité, no kuvuga gushaka kukugira umwami w'isanzure kandi utariwe. Twe turi abana b'Uhoraho, naho ngaho turi, ntabwo turi mu gushaka kwishyira hejuru y'Uhoraho, byo ni byabo. Muri iryo buye cubique umubare w'8 birekana nanone impagarike muri bo, hariho bashobora kukuyobya, waba uzi izi nyigisho wakumva ibyo bavuga ukagira ngo muri kumwe, ariko ari uburyo bwo kugukuruza amagambo. Umuntu wumva afite gahunda ntazagane muri ibi bintu. Niba ufite gahunda yo kwibera umwana w'Uhoraho, uzirinde ko
wagana muri franc-maçonnerie no mu bintu bya Illuminati, ubwo ndabivuga mbizi. Umubare w'umunani nubwo ugaragaza isanzure mu buryo rirambuye, ariko ubamo urufunguzo rwo kuzamurwa k'uwize akamenya, mu kuzamurwa mu rwego rw'isanzure mu buryo bukomeye. Umunani nubwo ugaragaza icyo bita octogone, ari nayo figure géométrique iba ishyira isano hagati ya kare n'uruziga. Iyi octogone ushobora ubwayo kuyibona ufata kare ebyiri ukazisiperipoza, imwe ukaba uyishushanyije uyireba neza, indi ukayishushanya ari kare ariko umutwe umwe ukareba hejuru undi ukareba hasi, uhita ubona ya octogone, hanyuma ukashyiraho uruziga inyuma. Ahangaha niho hari urufunguzo rw'ikibazo gikomeye cyitwa quadrature du cercle, ni ukunyura kwa kare mu ruziga biva mu cyumvikana gifatika bijya mu cy'umwuka, ugufunguka ko kurenga imimerere yo mu mubiri werekeza ku uhoraho kandi werekeza ko bitagira iherezo. Muri numerologie mu cyo bita numerologie classique, umubare w'umunani werekana imbaraga no kwaguka mu buryo bw'ibintu bifatika, materiel, ubutunzi. Muri gematrie cyangwa gematria ariyo numerologie kabbalistique, umubare w'umunani ni ugushyira hamwe ndetse n'urukundo. Hanyuma uyu mubare w'umunani ukaba ufite valeur numérique ihura n'inyuguti ya giheburayo yo muri alphabet y'igiheburayo yitwa het, inasobanura ubuzima naho bugarukira, ubuzima bwo mu mubiri nibwo bavuga hano. Umunani nawugarukiriza ahangaha, tukareba umubare w'icyenda, nawo ni umubare mwiza kandi utoroshye, nta n'umubare uhoraho yaremye cyangwa yashyize mu isanzure udafite icyo uvuga. Umubare w'icyenda wo uza ufitanye isano rya bugufi n'umubare wa gatatu, aho umubare w'icyenda inkomoko n'imikorere yawo ari iy'ijuru, nicyo bita le triple ternaire. Ntabwo nabona uko ndi bugisobanure, ariko iyo ternaire iba yikoze gatatu. Uyu ni umubare uhera mu mibare bita chiffre décimal, ni nawe ufitemo agaciro kurusha iyindi, kuko rimwe ni rimwe nyine, kabiri gutyo muri chiffre décimal, ariko iyo ugeze hejuru icyenda n'iri hejuru. Icyenda rero yerekana aboutissement, achèvement cyangwa totalité, kugera ku ntego, umwuzuro w'ibyo wavunikiye n'ubukusanye bwabyo. Icyenda, umubare w'icyenda ufite ibintu byinshi, ufite ibintu byinshi bitangaje. Umubare w'icyenda ufite kuba ushobora kugenda wisubiramo bitewe n'uwo uwukuba nawo. Hari ikintu cyitwa réduction théosophique, munyumvire neza. Iyi réduction théosophique, urugero naho dushobora gufata muri mara,
cyangwa mpara tugafata 9 tugakuba 5. 9 gukuba 5 ni 45 twese ntawe utabizi cyangwa benshi muri twe turabizi. Ariko noneho ya 45 ubwayo iyo ufashe igiteranyo cy'iyo mibare ibiri nayo ubwayo ihinduka 9. Muze gufata amakaye cyangwa se ndabizi ko mufite n'amatelefoni mushobora kujyaho ibyo bintu mukabyandika kuri Google mukareba icyo bisobanura, uburyo bitangaje n'uburyo hariho ibintu turangaramo. Ahangaha tugiye muri ibi bya réduction théosophique, iyo ubyinjiyemo neza usanga hari ibanga rikomeye cyane riba mu mibare tutajya tumenya. Iyo dufashe icyitwa racine essentielle na addition théosophique, guteranya mu buryo bwa théosophia, niho tubibonera. Hano nababwiye réduction théosophique, ariko noneho ndashaka kugira ngo turebe duhere kuri addition théosophique. Murebe, dufate ku mubare wa 4 niwo baheraho. 4 ingana na 1 wongeyeho 2 wongeyeho 3 wongeyeho 4 bikaba 10. Iyo ni addition théosophique. 5 ingana na 1 wongeyeho 2 wongeyeho 3 wongeyeho 4 wongeyeho 5 bikaba 15. 6 ingana na 1 wongeyeho 2 wongeyeho 3 wongeyeho 4 wongeyeho 5 wongeyeho 6 bikaba 21. 7 ingana na 1 wongeyeho 2 wongeyeho 3 wongeyeho 4 wongeyeho 5 wongeyeho 6 wongeyeho 7 bikaba 28. 8 ingana na 1 wongeyeho 2 wongeyeho 3 wongeyeho 4 wongeyeho 5 wongeyeho 6 wongeyeho 7 wongeyeho 8 bikaba 36. Sasa murebe 9. Aha ni muri addition. 9 turafata 1 iringana na 1 wongeyeho 2 wongeyeho 3 wongeyeho 4 wongeyeho 5 wongeyeho 6 wongeyeho 7 wongeyeho 8 wongeyeho 9 biraba 45. Ahangaha icyo nshaka kubabwira nuko nkiriya addition théosophique ya 4 ibyara 10 niyo ihura n'icyitwa la grande tétractys. Iyi grande tétractys ni ya Pythagore. Iyi grande tétractys ubundi mbo tuvuga tétractys ariko bavuga tétractys. Nuko muri iyi addition théosophique y'9 tubonye 45. Hama 45 uwo mubare ubwawo n'uwufata 4 na 5 birabyara 9. Ariko ibisubizo twagiye tubona kuri 4 byabaye 10 n'ibiteranya biraba 1 ntago bihura. 5 twabonye 15. 6 twabonye 21 ni 3. 7 twabonye 28 ni 10 bikaba 1. Gutyo. Noneho iyo ugiye muri réduction théosophique niho ubona nanone yuko iri 9 riza nanone ryuzuye. Nkuko maze kubivuga ya 4 ibyara 10 rimwe na 0 bikabyara 1 gutyo. Ariko iyo ugeze ku 9 niho uteranya ukabona 45, hanyuma ya 4 na 5 nabyo biteranya bikaba 9. Aha niho uyu mubare ugaragariza ibintu byinshi. Iyo ugiye in deep ukabikurikirana neza usangamo ibintu byinshi bihishwe. Iyo tubara icyo bita chemin de vie muri consultation tugafata icyo bita calcul horizontal. Wenda urugero reka mfate umuntu wavuze tariki 14 z'ukwa gatandatu 1995 n'urugero.
ndafata rimwe niteranya na kane yaba tariki 14, hama nteranyeho gatandatu ukwezi yavukiyeho, nteranyeho rimwe igihumbi kimwe, nteranyeho 9,990, nteranyeho 9 nanone, nteranyeho gatanu, hama byose ndabona umubare wa 35. uyu mubare wa 35 ubwawo nawo ndaguteranya ndabonamo umubare w'8. hanyuma aho ngaho nkoze icyo bita calcul horizontal, mpita nkora rero na calcul vertical, sibyo. ndafata tariki 14 z'ukwa gatandatu 1995 mbiteranya mu bundi buryo. Gute? ndafata tariki 14 nongereho gatandatu z'ukwezi, nongera 1995 birahura na 2015. 2015 ndafata kabiri nongereho rimwe, nongereho gatanu, kuko zero ntibarwa, ni kabiri nongereho rimwe nongereho na gatanu, nabwo birabyara 8. Ahanga nko gutanga umugabo. Ahangaha iyi mibare niyo ituma nshobora kukubwira imico ufite nkurikije kumenya itariki, ukwezi n'umwaka wavukiyeho, nkakubwira inzira uzanyuramo, nkakubwira ibyo uzahura nabyo muri consultation spirituelle. Ibi ngibi nibyo bituma nshobora kukubwira ibintu urimo mu buzima, urimo uracuruza indagara ariko ibyo si byawe, urukwiye gucuruza ibijumba. N'urugero, wajya mu bijumba wacuruza ukavanamo amafaranga aruta ay'abacuruza amamodoka. Mujya mubona umuntu utangira ku kantu gatoya akagacuruza akabyiharira bikabibye, murabazi benshi bafite n'amazina yabo, bacuruza ikintu kikabike bikaba bizwi ko ari icye nta wundi ukoraho, bikaba binazwi yuko nta wundi wanagikora nkawe, abari mu muhamagaro we nyawe uri materiel. Donc icyo agomba kuzakora ku isi hano kizamubeshaho, ari mu kintu cye nyabyo. Hanyuma ariko noneho hakabaho no kuba mu muhamagaro wawe mu buryo bwo mu mwuka. Misiyo yawe y'ubuzima ni iyi. Akenshi nushaka kumenya misiyo y'ubuzima bwawe, jya ureba ikintu ukunda gukora kandi kitinjiza amafaranga ariko ukumva kiragushimishije. Urugero, hari igihe usanga ukunda kwigisha cyangwa se ukunda gusobanurira abantu ibintu runaka mu buryo runaka, kumva ni ibintu byawe, wakwigisha ijambo ry'Imana ukumva ni ibintu bigufasha, wakwigisha se abantu uburyo wafasha abantu ukumva ni byiza. Cya kintu kuva kera bajyaga wumva wifuza kuzakora, kumva wakubaka za orphelinat. Donc iteka mission yawe y'ubuzima ariko iri spirituel, iteka ijyanye n'ibintu by'umwuka kandi yerekeza mu kugirira neza mugenzi wawe. Ikintu cyose cya mission y'ubuzima kikwerekezaho yuko ari development personnel, ariko wenda nta kindi uzakorera mugenzi wawe, iyo ngiyo iba ari duplicata, ni photocopy, ntabwo biba ari ukuri. Ubwo nari ngiye muri numerology, katugaruke ku mubare 9. Muri za civilisation nyinshi nk'iz'abanyamisiri, abagereki, abashinwa, aba Aztec, umubare w'9 hose urimo. Mu ba Egyptien hari cyitwa Enneade, ikaba ari groupe y'Imana 9 zifite imbaraga zose ziba mu isanzure. Hari iyitwa Atum, Tefnut, Shu, Geb, Nut, Osiris, Isis, Set na Nephthys. Mu bagereki hari les 9 muses. Biza sinzi uko nduzita mu Kinyarwanda, zerekana ubwenge n'ubugeni. Hakaba hari Leto, maîtresse wa Zeus, umugore wa Zeus wabyaye mu minsi 9 y'ububabare. Hari mu Bushinwa bwa kera hari ibimenyetso 9 bya Yang, ariho byerekana umwuzuro w'imbaraga za kigabo kandi n'ubwami bwabo. Ni umubare usanga mu bintu byo kubaka bakoresha no mu buryo babaho
cyane cyane abami babo umubare w'icyenda barawukoresha. Uyu ni umubare wa za dragon na attribut zazo. Umubare 81 ni ukuvuga 9 gukuba 9 barawukoresha cyane mu kintu cyitwa Tao Te Ching. Ni igitabo cy'abahinge Taoisme, harimo chapitre 81 zivuga uko ukwiye kwiyubaka. Mu ba Aztec bavugamo amajuru 9 ndetse n'imyanya cyangwa se n'ibibaya 9 by'ikuzimu. Abo ni mu ba Aztec. Ikindi muri magie blanche umubare 9 urakoreshwa cyane, aho biba ngombwa yuko ufata ikintu ukagikora gatatu, ukongera ukagisubiramo bwa kabiri, gatatu, ukongera ukagisubiramo bwa gatatu, bikayiba 9. Ndabaha urugero. Buriya twakoze magie ikomeye bavandimwe, nabigishije magie nkuko nayihawe kandi biba byiza. Muribuka iriya rituel y'icupa. Iriya rituel y'icupa ufata umubare 7, ugafata tungurusumu 7 ukazishyira muri litiro. Iriya litiro isemboliza iki? Litiro y'amazi iri mu icupa ry'ikirahure rifite umufuniko w'ikirahure. Iriya litiro y'amazi isobanura erema y'amazi imira byose, irabimira. Hanyuma iyo ufashe tungurusumu 7 wajya gushyiramo iya mbere ukayaturiraho ikibi cyose kikuriho ugashyira muri ya mazi ubugihambye. Murumva magie? Hanyuma urabigenda tungurusumu uyishyira imbere y'umunwa wawe ukavuga uti nirukanye inyatsi, nirukanye icyangiro, nirukanye kuri ya tungurusumu, ugahita uyishyira muri ya mazi. Icyo watuye nicyo kiba. Ugafata tungurusumu ya kabiri nuko ukazigira 7. Warangiza ukaza gufata za feuille d'oreiller cyangwa bay leaves 7. Iya mbere ukayishyira imbere y'umunwa ukatura uvuga uti mpamagaye amahirwe n'igikundiro, ugashyira mu mazi. Ubwo amazi arahita abyakira. Kandi wabonye ko ikiri negatifu nicyo wabanje cyamizwe, uherutse ikiri positifu. Donc wari uriho nabi ariko ugiye kubaho neza. Hanyuma za feuille d'oreiller uko ari 7 uragenda uzaturaho ibyiza byose ukeneye. Nurangiza nababwiye variante yuko ufata n'ibitonyanga 7 by'amavuta ya elayo cyangwa se udufuniko 7 ko bishaka, ukagenda uvuga ngo bibe bityo, ugasukamo agatonyanga k'amazi, bibe bityo, ukabikora inshuro 7. Ahangaha harimo le triple ternaire en 7. Ni kigize 3 usubiramo 3 kigizwe na 7 ya groupe yanyu ya 777, wa mubare wa 21. Ariko ubundi umubare wa 21 usobanura iki? Ni 7 gukuba 3. Ni imbaraga z'uhoraho mu gutsinda imbaraga z'umwijima. 7 inshuro 3 n'uhoraho, 6 inshuro 3 n'umwijima n'umubi. Ese rituel mwaba mujya mukora, mwaba muyumvishe? Muri icyo gihe nayibabwiraga, nababwiye yuko nzabasobanurira igihe kigeze icyo iyo rituel isobanura. Ngiki murakibonye. Hariya mwamukora magie ikomeye cyane bavandimwe, kandi nta myuka muhamagaye mibi, nta kintu no. Muri Buddhisme bavugamo amajuru 9, bakavugamo amashami 9 ya menora, aricyo gitereko cy'amatabaza cyitwa anuka, igitereko cy'amatabaza 7. Symbolisme y'9 twayivugaho byinshi nanone dushatse gukomeza. Dufashe 3 wongeyeho 3 bikabyara 9, ibyo byerekana la puissance divine déployée. Hanyuma hakazamo la trinité qui exprime kuri 3 plans de matière, l'homme, Dieu, la matière,
l'homme et Dieu. Gusa icyenda yerekana icyo bita totalite cosmique. Icyenda igaragaza igi ry'isi ririmo ryo byose, mu byo bita uroburos cyangwa se inzoka yirya umurizo. Ni image y'icyo, ni ishusho ya autofécondation et de la vie. Ni nk'uko buriya hariho za microbe ziri mu bwoko bw'izitwa ibinyabibiri cyangwa hermaphrodite, ishobora kuba ari imwe hanyuma kandi ikibyaza, ikabasha kwitera intanga ikanabyara kandi yari igitsina gabo. Donc ikaba ifite ibyo bitsina byombi ku buryo ubwayo ntabwo bisaba ko haba hari uwa kabiri, microbe ya kabiri ngo zibyarane zororoke, ahubwo iyo ubwayo ari imwe ibasha kubikora. Yaba ari ikigore ifite uko ibikora igahinduka ikigabo, n'ikigore ikororoka. Haba ari ikigabo nuko. Ibyo nabyo bifite icyo bisobanura mu buryo bukomeye cyane, abantu bazareba. Tugiye mu nzira ya gikirisitu, dusanga ku isaha ya 9 aribwo Yesu yapfiriye ku musaraba. Dusanga hariho korali 9 z'abamarayika zigabwe mu byiciro bitatu, muri triade eshatu, hariyo abaserafi, abakerubi na trone. Trone ni bari hejuru. Donc hakazaho les dominations, les vertus, les puissances, les principautés, les archanges et les anges. Izo ni yoniker ni korali y'abamarayika, urugaga rw'abamarayika. Urugaga ruri mu byiciro bingahe? Bitatu: abaserafi, abakerubi na les trônes. Hakabaho rero icyo bita exercice et prière pour suivi durant 9 jours, ariyo yitwa noveni. Noveni murayizi mu bagatolika. Muri franc-maçonnerie gatatu bagenda bayivanamo byinshi, aho bavuga ngo le grand architecte de l'univers, ngo waremye univers n'ibiki, aho bashaka kuvuga Lucifer n'ibiki. Ngibi nabyo njyamo nubwo mbishaka mwirirwe nta n'ibyo mbabwiye, ntabwo ari byiza n'ubwibone n'ibiki byose wapi mumbabarire. Umubare w'9 muri numerologie nk'uko nabyo babwiye, nanone uzana icyo bita altruisme, gufunguka kwa roho yawe no kumenya undi uwo ari we. Muri gematria ni accomplissement. 9 igahura n'inyuguti ya alphabet yitwa tête, le serpent, ubumenyi, l'énergie vitale à canaliser. Bavandimwe, ni ibintu bitangaje iyo hariho Bibiliya ikubwira ngo inzoka ngo yari iki n'iki, hanyuma Bibiliya ikongera ikakubwira ngo barebye inzoka barakira. Iyo Mana ivugwamo yajya kubwira Mose ngo reka nkwigishe maji, ikabanza guhera ku nzoka. Ibyo bifite ikintu bisobanura no mu byo abantu bahishwe gutyo. Ariko inzoka isobanura ubumenyi. Hanyuma murambwira ngo ntumenye bw'ikiza n'ikibi, ko mubyumva. Ariko muzarebe ikimenyetso kiranga ubuganga na za farumasi n'ibiki. Inzozera nzoka ebyiri zisobekeranye, mumbwira icyo zivuga, mumbwira n'icyo mujya gukora mujya kwivuza. Bavandimwe rero, birakwiye ko iki kiganiro cyaba cyerekeye ahangaha. Hanyuma turaza kuza tureba umubare w'10 ndetse n'umubare wa 0. Tuzareba umubare wa 12 na 13. Tuzareba umubare wa 21. Muzawusangamo ibintu byinshi cyane, murahishiwe. Aho muzagenda musobanukirwa n'ibibakorerwaho, muzagenda mumenya n'impamvu iminsi y'icyumweru ari 7. Ese ni kubera cyariho amajoro 7 kujya ari iminsi 7 y'icyumweru? Kuki umuntu afite
imibiri 7, kuki hariho chakra 7, kuki n'ibintu byinshi. Bana buhoraho, Uwiteka abarinde imitego y'umubi. Nifatanyije n'abanyarwanda bose muri rusange, nanjye nk'umunyarwanda, nk'umuntu uri mu muryango nyarwanda, mu kohereza urumuri rwinshi, mu kohereza urumuri ku bacu bagiye guhera kuri aya matariki n'abagiye na mbere yaho bagiye bicwa hirya no hino. Jenoside itaratangira murabizi niho abantu bagiye bicwa hirya no hino. Rero nifatanyije n'abagenzi banjye n'abavandimwe inshuti n'umuryango nyarwanda mu byago n'agahomamunwa, ureke ko batubeshyeshya, n'agahomamunwa katugiriye muri Jenoside ya 1994. Mwohereze urumuri ku bacu twabuze, mwohereze urukundo, mwicare mubaturire yuko mwabaye abagabo, mubaturire ko muri abakobwa beza, mwavuyemo abagore beza, mwavuyemo abategarugori beza, basobanuriye yuko aho amazu yabo yarari basenye, ahubatswe andi mazu yasimbuye yayandi, namwe mukaba muri mu yandi mazu, mukaba muri mushakisha ubuzima, mukaba mutakiri twana basize ari dutoya ko mwabaye bakuru nubwo babibona, kandi ko mumaze kumenya gufata responsibility zanyu, ko mwarwanye intambara yo gutsinda umubabaro, intambara yo gutsinda guheranwa n'agahinda, intambara yo gutsinda guheranwa n'ishavu rirenze kamere no kwigunga. Babwire yuko igihe gihari ubwo twebwe tuzagenda tubasanga, ariko bo ntabwo bagaruka nonaha ngo badusange. Igihe nikigera twese tuzajyayo, hanyuma ariko nanone nikigera cyimbitse tuzakomeza twige hano ku isi, kubabarira, urukundo, kwihangana bijye bituranga abavandimwe. Atari ibyo iyi si ntabwo wayibamo uri umwana buhoraho ngo ubashe gutsinda. Bavandimwe, nifatanije namwe, nohereje urumuri ku bagiye bose 94, nohereje urumuri, nohereje urukundo, nohereje imbaraga z'icyizere cy'ejo hazaza heza, nohereje imbaraga z'ubutwari bwaranze abana bakuze badafite ababyeyi bagakura. Nohereje urumuri rwinshi n'isanzure. Abacu muruhuka amahoro, mwishime, munezerwe mu mucyo aho muri. Natwe inzira n'umuhanda tuzaza tubasange, dukomeze umuzenguruko w'inzira y'abiga hano ku isi. Uhoraho ababundikire mu mababa ye y'urukundo, Uhoraho ababundikire mu rukundo rwe no mu rumuri rwe ruhoraho. Bibe bityo, bibe bityo, bibe bityo.